Ni nyuma y'igihe kirekire hatutumba intambara y'amagambo hagati ya 155 EM Limited ndetse na producer ndetse akaba n'umuhanzi Mugisha Fred Robinson twese twamenye nka Element L. Kuri iki kibazo cyabo rero cyatangiye kuganirwaho n'impande zombi zishaka igisubizo. Element L rero ari mu biganiro na label ya 155 EM nyuma y'igihe kirekire bicaracara ku mbuga nkoranyambaga habizo dukoresha no mu gihugu cy'u Rwanda nka YouTube, TikTok, Facebook, Instagram ndetse n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye zicaho amashusho ndetse n'amafoto. Abantu benshi bakomeje kugenda babyandika inkuru ko Element L ndetse na 155 EM umubano wabo udacana uwaka. Gusa muri aka kanya icyo mwamenya, Element L ndetse na 155 EM bari mu biganiro bikomeye. Ibyo biganiro muri baza ngo harimo iki? Harimo amakuru y'ingenzi cyane mbasaba ko mutaza gucikwa no kuri NBizum. Ni inkuru zacu ukuri kwawe. Gusa wibuke ko kandi iyo buto ya subscribe ndetse video nirangira utanga igitekerezo. Nge nitwa sana mbahaye ikaze. Ubwo yari kuri Kiss FM, Element L yavuze ko mu by'ukuri iki kibazo cyabaye ari icyo mu muryango ku buryo we asanga kigomba gukemuka binyuze mu biganiro kandi byanatangiye. Element yagize ati njya mbibona ariko ukuri uko biri kose uriya n'umuryango wanjye. Ibibazo byose twagirana twabikemurira imbere. Buri bucuruzi bwose bugira ibibazo ariko birakemukiye abantu bahuye bakaganira. Utubazo twarimo twose turi gukemuka. Element ndetse n'uwitwa Kenny Mugarura uyobora 155 EM nawe yahamirije NBizum uko aya makuru ari impamo. Ati Element turi kuganira. Ibibazo byari byabaye ariko byose bisa nkaho biri gukemuka kandi biri mu murongo mwiza. Ni nyuma y'isezera ry'uwitwa Loskana ndetse na Kenny Solo muri label ya 155 byavugaga ko Element nawe agiye kubakurikira agasohoka ndetse ni nawe wavuzwe mbere y'abandi bose kari uzasohoka mbere. Gusa abantu benshi bakomeje gutungurwa babonye uwitwa Loskana ndetse n'uwitwa Kenny Solo aribo basezeye mbere ya Element. Bari bazi bati se ibyo bintu bimeze bite? Element yaramaze igihe avugwa mu nkuru zo kutavuga rumwe n'abahoze ari abakoresha banamushinjaga kudatanga amafaranga bumvikanye. Uyu musore yanashinjwe guta akazi akajya mu nyungu ze bwite atabiherewe uburenganzira. Element yashinjwaga kudatanga amafaranga bitewe n'uko we ari ugena igiciro indirimbo igomba gukorerwaho ara muri label ya 155 EM, hanyuma bo akabaverisa amafaranga bumvikanye. Bo bakavuga ko ukwezi yo kwabaga kwapfuye Element atabahaga amafaranga. Gusa abandi bakibaza ati batese ni gute umuntu amara ukwezi kumwe biratata atabaha amafaranga? Mwebwe ntimubaze nyine aho ikibazo kiri kandi muvuga ko atabaha amafaranga. Ugasanga nyine ni ibintu by'ibibazo biri aho ngaho mu muryango imbere nk'uko Element yabigarutseho bagomba gukemura bo ubwabo bidasabye ko bijya ku karubanda. Ku bijyanye no kongera amasezerano muri label ya 155 EM Limited cyangwa gutandukana mu mahoro mbere yuko ahari arangira, Kenny Mugarura yavuze ko bizagenwa n'ibiganiro barimo ari nabyo bizagena hazazaho imikoranire y'aba bombi. Amasezerano Element L afite muri 155 EM y'imyaka 3 ararangira mu kwezi kwa 12 k'uyu mwaka wa 2025 kuko Element yinjiye muri label muri 2023 mu kwa 12. Bivuze ko rero asigajemo imyaka asigajemo amezi agera kuri 6 kugira ngo nyine amasezerano afitanye na label ya 155 EM arangire. Element azongera amasezerano cyangwa se Element azagenda nkuko byavuzwe ko agiye gushinga studio yise LS Fair. Tutegereze turebe koko nimba Element L azongera amasezerano muri label ya 155 EM cyangwa se nimba azayisohokamo. Ibyo byose ntahandi muzabimenyera usibye gukanda subscribe hano kuri NBizum tukajya tubana umunsi ku munsi. Nge nitwa sana inkuru zacu kuri kwawe. Ciao ciao, hasta la vista.